Ngo washatse kugura ikibanza urakibura, ntabwo bikiriho ko ukibura. Hamagara kuri iyi nimero 0783540635. Iki kibanza tureba hano kiragurishwa rwose ku mafaranga makeya, kandi abakomisiyoneri ntibakiguhenda. Hamagara kuri izo nimero tukubwiye, hanyuma wihahire udahenzwe cyangwa ngo ujye kugura ahantu habi. Aha tureba hagera umuhanda wo muri karitsiye. Ushatse kugura imodoka wayihageza, cyangwa se na kwa kundi utundi bikoresho bakavuga ngo urabitura kure, oya. Umuhanda urahegereye rwose. Ndaje nkukwereke ikibanza bwite. Ni iki, gifite metero 25 kuri 23, cyujuje mesure zinarenzeho, kandi rwose dore uyu ni umuhanda uhamanuka, undi ugatambika, uramanutse ugatambika, uvuye kuri kaburimbo ni metero nkeya. Nukenera ubundi busobanuro wumva utanyuzwe, uzahamagara iyo nimero twavuze, cyangwa reka nyisubiremo: 0783540635. Urutsinga warubonye, umuriro urimo, amazi arimo, haciyemo itiyo y'amazi, kandi no mu baturanyi harimo robine. Urumva ko nta kibazo cy'amazi wagira. Nushima nzabimenya, kandi twibuke gukanda subscribe kugira ngo n'ibindi byose tuzakenera bizaza ari byinshi, hanyuma twihitiremo. Murakoze.